rero aho yabahishe ubwo kera iperereza riba riraje baza kubaza ngo hari abantu bageze no banyisraheli none rero baduhe kera yabahishe aravuga ngo bagiye ahubwo nimba kurikira vuba batararenga iyo bari bushe maze ngo rahabu ngo asanga babagabo bombi aho bari babasore bombi mwumve mbabwire rero rahabu ikituma rahabu ahimbazwe Yesu rahabu aravuga ngo mwebwe ngo icyo mbakoreye none ngo mamupfuye ariko ngo amagara yanyu kije none ngo namwe murakiza yanje za muri mani cyo hero cyane murakiza yande ayanje umva ikintu kiza gikiza amagara y'umuntu ni pasaka ngo baramubwira ngo gahe tugira isezerano dusinyira isezerano ni munsi nyira isezerano yuko igihe muzazira tutazarimbuka twebwe tuzagira ikibazo kandi ndabizi kuko imana yanyu ari imana yo hejuru no hasi turabizi imana yanyu kuntu yasizigize igiputa turabizi imana yanyu kuntu yagiriye Siyoni nabi turabizi imana yanyu kuntu yaciyemo inyanja kandi turabizi ko imana yanyu izaza muri iki gihugu none ngaho ni munsi nyira ikimenyetso cy'ukuri yuko ntazagibwaho n'urubanza yamavuga testese na data na mama nabakuru banje nabarumuna banje nabo bazabe muri yinzu ngo bamere baramubwira ati ikintu gusa gishobora kugukiza gusa n'ikintu twebwe nta bubasha dufite ariko dufite isezerano kandi iryo sezerano ni isezerano ry'amaraso ngo bamare bamuhereza agashumi kagozi k'umutuku k'umutuku baramubwira ngo akangaka urakabona ugende ugafate numara ugashire kuri iyi nzu igihe tuzazira kazabe kamanitse ahangaha uko niko byagenze igihe baziye duhe imana icyubahiro iyo pasaka isobanura iki isobanura ngo amaraso ya Yesu ararokora amaraso ya Yesu yonyine niyo azarokora duhe imana icyubahiro niyo yaturokoye haleluya rahabu yahise aba umugore w'umunyisiraheli pasaka ya kangahe ya gatanu pasaka ya gatanu niyo kwa Yoshua niyigira ugari munsi bambutse bambuka neza mu masezerano imana yababwiye ngo Yoshua ngo abagabo bose bagire gute bakebwe ngo kugira ngo bakurweho igisuzuguriro igisuzuguriro ngo abanyamahanga babasuzuguraga tibo kwinjira mu gihugu cy'amasezerano badakuhe igisuzuguriro ngo amaze ngo akora gusa gahunda yo kubakeba arangije rero abaremera pasaka iyo pasaka rero pasaka nizi dukuraho igisuzuguriro mureke mbabwire umuntu wese utarakira pasaka habe nubwo yobjina habe nubwo yosara habe nubwo yogira gute abakiriho igisuzuguriro ariko iyo uriho pasa haleluya haleluya kiza kidukuraho igisuzuguriro ni pasaka pasaka yagatanga yakanga yagatandatu ni yakarindwe ni pasaka zo mubana iya mbere ni yakwa Ezekiya mugabo witwa Ezekiya muzamwumva imana yongeje imyaka ingahe 15 kurya sikindi imana yarikubwira yariko yibutsa imana ngo ta munsi nakoze iki ngiki niki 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 kujya ni pasaka n'urusengero yari yatunganije ariko Ezekiya ni umugabo uteye ubwoba ahimbazwe Yesu haleluya aremera pasaka abanyisiraheli n'abayuda hamwe ngo abage umwana w'intama ikindi yakoze ngo nuko ngo ya urusengero yarwejeje ngo ararutunganya kuko rwamaze kujwa ibirwamana nyuma y'imyaka 36 amaze ngo Hezekiya ararweza ararutunganya rurwubaka rusana amaze ngo arangije ngo baremera pasaka y'umwana w'intama hanyuma rero iyo pasaka izitwa iki iyo pasaka yo kwa Hezekiya yitwa ngo ni pasaka ngo yo gusubiza agaciro urusengero mureke mbabwire abana ziri agaciro mufite suko muri benshi cyangwa se muri bake cyangwa se suko muzi kuririmba no kubyina siko agaciro kanyu pi agaciro kanje suko mpagararanga ngo ndabwiriza agaciro ushaka abapasiteri suko bayoboye urusenge suko agaciro kawe agaciro k'umukristo wese waho ni pasaka aho ntimuhumvise ariko niko kuri Ezekiya asubiza agaciro ke asubiza agaciro urusengero kandi iyo tuvuze urusengero tuba tuvuze imitima yacu ukuri urusengero rw'imana uko uri uru rusengero rw'ike bibiri iravuga ngo ntimuzi yuko muri isengero za kristo ngo umwuka w'imana akaba ari muri mwebwe ni ukuvuga ngo agaciro ufite si iki niba uri umukristo urusengo mugerageze kwitonda mureke twumve uko basoma kuva ibice 11 12 umurongo wa 11 12 no kuri 11 haravuga ngo uku
abariko muzazirya uku abe ariko muzazirya muzazirye mukenyeye icambere muzazirye mukenyeye mukwese inkweto cyakabiri muri ko mwakwese inkweto mwitwaje inkoni cyagatatu mwitwaje iki inkoni muzazirye vuba vuba kandi muzazirye vuba vuba iyo niyo pasika y'Uwiteka amen pasika y'Uwiteka dukomere imana amasha uko ariko bazagira gute bazazirya bazazirye vuba vuba bazazirye bakenyeye bazazirye bitwaje inkoni kandi bakwese n'inkweto iyo niyo pasaka muyandi magambo pasaka n'ukurya vuga ngo tugiye kurya tugiye kurya hanyuma ahimbazwe Yesu ahimidiwe Yesu ngiye kubabwira pasaka ngiye kubabwira pasaka pasaka kandi pasaka irabatibukamo ndababwira pasaka haleluya kandi gusa ndihuta mvuge minota mike kuko yo tizigira izigora kuyivuga umwanya muto ariko ndabivuga umwanya muto kubera ko umwanya nyine wagiye kandi nabonye mwatsi ngiye kuba kubita ngundi muriro noneho mwake turashimira umuvuga butumwa maze kutubwiriza imana ihumu gisha muri iyi myaka yarishize yose nari ntarabona umusore ushobora kubwiriza ngo avuge bibiliya uyu niwe mbonye niwe muntu numvise uvuze bibiliya kandi none igitangaza cyabaye avuga Ibrahim kandi murabizi ko ari we inshuti yanjye numva aramuvuze ariko aramuvuga ubundi itangiriro ryose ry'ubutumwa bwiza ni kuri Ibrahim Imana iguhumugisha uvuze ibintu bikomeye kandi byiza kandi uvuze Ibrahim neza utubwiye kwizera kwizera Imana ikuduhe Yesu aja mu ijuru yarangije ibintu byose ariko agendana impungenge imwe gusa yaravuze ngo ningaruka nzasanga kwizera ko kiri mwisi nubwo ngo kwizera ni ishingiro ry'ibintu byose niyo nkingi y'umukristo Imana imugisha wa ica kabiri ariko noneho mumeze gute simba herutse ga none mbonye mwarabaye ukundi muzi ko igitaramo cyose caje inaha igitaramo cyabaye gute hano hano habaye igitaramo kimeze gutya nahirutse kera muri nko hejuru cyane ukuntu mutitse ibirenge ariko none mbonye ibintu bisha ako hano hari igitaramo muzi ko rino rango ari igitaramo ari hano kuri uyu musozi hari igitaramo ndakibonye hano niba rukoga muri kiri muri kicicaro kicicaro narakibonye ubushize mbona giteye ukuntu kirimo imbaraga z'Imana ariko si kicicaro ni imitima yanyu Imana ishimwe ko muri mu gitaramo uwo bazitura gutya uwo bazitura mwo kwa mamugenda mukageza nka saa kenda z'ijoro ariko ga amasaha nayo ni nuko ni kwateye ugenda utegura umunsi wo kuramya no guhimbaza apana tukabwiriza nk'iminota nka 15 tukaba nk'abavuga Yesu gutya itanu hanyuma tukabyina nk'amasaha atanu tugahimbaza niho mbaye mbona twoba nk'abakora ibintu nawe gutya bene aka kanya gatoya nk'ukuntu mbonye mwari mubaye ntago bagarura Imana ibaho umugisha ndishimye cyane kubw'aha hantu kabisa
ko mwakuze cyane kandi mwabaye abagabo turashimira uwayoboye mu gitondo twavuganye n'umwana muzima cyane w'umukristo yarabanza mbwira amagambo meza nyina aranyatsa hari ukuntu yanyakije imana igumugisha pa kandi sinzi uko wangize nyine wamyungira gutya yamakora ku kanyenyeri uwo mwana ni umugabo cyane mu gitondo nicuye gutya yamakora ku kanyenyeri imana igumugisha pa kandi uyu mwana mumenye vuba cyane cyane turi igisengesho bundi niho nakumenye ariko umuntu naramubajije ambwira ubuhamya bwawe nsanga uri umugabo nahimbazwe Yesu Bibiliya iratubwiye nguku abe ariko muzazirye muzazirye muri kuriya kuntu kune tuvuze Bibiliya iravuze ngo iyo niyo Pasaka y'Uwiteka mpamvu nashatse ko tuvuga Pasaka nuko ahitangirira Bibiliya iravuga ngo Imana yabwiye Mose ngwiri ngo ribitegeko ngo ryiteka ryose ngo kandi ngo muzahore mujibutsa abantu ngo nabana banyu ngo muzahore muziririza ngo umunsi mukuru w'Uwiteka ngo ariyo Pasaka y'umwana wiki w'inta Imana icyubahiro Haleluya Haleluya None rero naje kwibutsa urubyiruko abana bacu n'abandi bakuru barahangaha naje kubibutsa ahimbazwe Yesu naje kubibutsa isezerano dufite ni Pasaka muraga mbabwire nahimbazwe Yesu ariko Pasaka nimuvuge ngo Pasaka nimuvuge ngo Pasaka buriya umuntu y'imibereho yiwe ihindutse ubuzima bugahinduka uko yarameze bigahinduka akabona akazi cyangwa akabona uburyo nyine bw'udufaranga ibyo byose azarya neza umubiri ugasa neza ndetse akanabyibuha icyo gihe azagira gute azaje kwipima ku munzani ku biro ngo arebe ko byiyongereye kaba blaze bafite ibiro bike ni ukuvuga ngo ahita aje ku munzani akavuga ati niyongereye bitatu azayamamerwa neza kuko yagize gute yiyongereye ahimbazwe Yesu umukristo iyo arimo Pasaka ubuzima bw'ubukristo bwiwe buba bwahindutse niyo mpamvu Pahoro yavuze ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ngo abari caremwe gisha ngo ibyakera babigize gute biba bishize ngo byose babihindutse bisha ni ukuvuga ngo Pahoro yagendaga wabyiratana akamenya ko yagize ibiro ibiro bya Pahoro yagaza byipimira kuri Pasaka akamenya ko Pasaka ikimurimo muri mani shubaye ahimbazwe Yesu muri mani shubaye Pasaka za muri mani shubahiro cyane iyo uyu mugoroba bantu wo kurya Pasaka Haleluya. Kandi umuntu wese aratahana Pasaka. Kandi nushika, wiyaranjugure soda uvuge ngo yini Pasaka y'Uwiteka. Tibyo kunda. Hey! Kuko hari umunsi umwe Hari umunsi umwe bashumba bagomba no kuzobategurira Pasaka tugatanga ifunguro ryera za muri mani shubahiro haleluya haleluya Pasaka niyo mpamvu Pahoro yagasagenda yamara akavuga ngo tugenda rufu rwa Yesu Kristo mwumve Pahoro we kuberwa kwiwe yagaza avuga ngo nico gituma ngo twebwe ngo tugenda rufu rwa Yesu Kristo ngo mu mibiri yacu ngo ubugingo bwa Yesu nabwo bukagaragara muri twebwe iyo niyo fiere yari ya Pahoro yamara yanyura mu muhanda gutya akamavuga ngo njewe niratana umusaraba ahimbazwe Yesu
I am doing this. Pasaka. Pasaka. Mufita mahirwe ko mugifita abagabo bangana natwe. Bakiza kubabwira Pasaka. Utumweru wakoze ikintu kandi ugume wiyegereze rya pendo. Rya pendo ryakoze igitangaza ku cyumweru. Arukundo ku cyumweru Imana yakoze ikintu. Cyane. Na himbazwa Yesu. Hallelujah. Pasaka yuwiteka. Ndiyo ndiyo. Pasaka iyi Pasaka. Iyo mubonye matera ndo abantu bashuriwe Pasaka. Ni ukuvuga ngo Imana yururutse. Nahimbazwe Yesu. Imana izivugira mu isezerano rya. Isezerano ryawe. Wakomeje kuribamo. Twena basogokuru. Basogokuru za. Ugitabo cyugami. Hagisa amazina. Aberi na Enoki. Abraham na Mose handitse twabahanuzi imbwa cumi n'ebyiri n'abahoryazi naje wanyanditse Yosuwa Yesu mwana w'Imana naje wanyanditse Yosuwa Yesu mwana w'Imana naje wanyanditse abamukunda twese abamukunda twabaturiye cyangwa twaravuye tuzahindurwa tuse nawe Pasaka nahimbazwe Yesu. Haleluya. Imana icyo yavuze kandi icyo yavuze ni iki? Ni Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana yamuduhashye. Yamutanze mu maboko y'abakomeye baramwica babicuruturubi rutari rumukwiye tutekereza ubwo butu batumye ubabarirwa wemerwa n'Imana ya mwinshi uhinduka umwana wayo. Pasaka. Pasaka. Ndio. Pasaka. Pasaka ya Yesu. Mane shimwe ko turimo Pasaka. Ubu mwese ndabarebye gucya mbona murahindutse. Ndio. Mwese mwise muhinduka njeho hagaza. Mbonye ukuntu muhindutse murarabagiranye. Muziko amaterano y'abanyasiraheli bagajya baterana ngo bagira gutya bakabona ubwiza bw'Imana bururutse. Abantu bose bagakayangana. Imana icubahiro. Ndio. Hallelujah Yesu. Nahimbazwe Yesu. Imana yavuze yatanze umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo aze kuducungura binyuze mu isezerano ryayo aryo ryitwa Pasaka. Pasaka ya mbere duhimana icyubahiro. Ngiye kubabwira Pasaka icumi. Ngiye kubabwira Pasaka icumi duhimana icyubahiro kandi. Haleluya, haleluya. Pasaka icumi ubundi Bibiliya yose ni Pasaka. Ndiyo. Yose uko muyibona ni Pasaka gusibamo. Nahimbazwe Yesu. Ariko ndababwira za shefu zazo. Za shefu zazo ni icumi. Imana icyubahiro. Haleluya. Pasaka ya mbere niyo muri Edeni. Muribuka Edeni? Abazasoma Bibiliya. Edeni ni ibyiza Imana yari yarateguriye umuntu kugira ngo azabeho ubuzima bwe bwose. Satani iramushuka, imaze kumushuka Edeni irapfa. Imana ngo yicuze icyatumye mu muntu. Ngo iravuga ngo reka mukureho mwice mukuyeho. Ariko ngo imbabazi z'Imana ziraza. Ubundi Pasaka ya mbere Imana yaduteguriye ni imbabazi. Imbabazi zawe nizo zankijije, urukundo rwawe nirwo rwankijije narabohowe. Imbabazi bisobanura ngo ni indahiro y'Imana. Imana irarahira iravuga ngo nongeye gukunda umuntu. Urukundo rutandukanye n'urwa mbere yadukunze. Ngo urwo rukundo ngo Satani ntazongera kurunyeganyeza n'ubundi. Imana urwo rukundo yaduhaye ni Yesu Kristo yabonye iravuga ngo ndatanga umwana wanje. Iyi niyo Eden ya kabiri. Pasaka ya mbere ni imbabazi.
Pasa kaya kabiri ni kwa muzehe Ibrahim yamuvuze cyane mwene data duhimari subaye bibiliya izitubwira ngo Ibrahim ngo niwe sokuruza wo kwizera kubera iyihe mpamvu rero nukubera gusa ko yizeye pasa yanabivuze umunsi yarashora umwana wiwe kumujana kumutamba kuri moryo duhimari subaye ariko yarataramye Ibrahim ubasha kureka gutaramye nta sente ntake imana yamubwira ngo shora umwana wawe umujana kuri moryo kumutambira uje kumunyicira kandi igitambo cyoswa Ibrahim ngo aramaramaza aramujana aramushorera ngo ageze mu nzira mushira kumunzana n'Imana ngo aravuga ngo wa mana we ngaho gature apima Imana apima na Isaac ngo abona Isaac araterutse Imana iraremera kurya yaremereye mu mutima we ngo aravuga ngo ubwo Isaac aterutse ndakwisha ukurapfuye byarangiye za muri Imana ishaje haleluya duhi Imana ishaje za muri Imana ishaje aravuga ngo ndakwishe birarangiye mu mutima aramujana amugeza kuri Moriya ngo agere kuri Moriya mwumva igitangaza cyabaye cyanteye ubwoba nzangira ubwoba aho ngaho nzangira ubwoba jewe kuko ubukristo burakomeye ni ikintu gikomeye n'urugendo rukomeye kuba umukristo ni ikintu gikomeye ageze kuri Moriya umwana warahindukira aramubaza amwikoreje inkwi aramubwira ngo papa ngo kunyikoreje inkwi tubwiye kandi kabona ufite inkoto ufite n'umuriro umwana w'intama w'igitambo ari ikibazo kibakira abahe kubera ko Ibrahim kera yari yamaze kubona kuko ari buzuke yabivuze ngo Ibrahim aramubwira ngo witeka ribwirongere ngo umwana w'intama w'igita kubera ko umwana nawe yaramaze kumenya ibitambo turataramye kandi iyo kubera ko umwana nawe yaramaze kumenya ibitambo umwana w'imyaka 12 umwana aravuga ngo nta kibazo muzehe tugende bagara kuri Moriya ngo bagara kuri Moriya n'ukuri kose umwana aramuhambira hari igitabo kimwe nasomye kirambwira cucu ubuzima turimo umugabo ngo yakomansa aravuga ngo Isaac ngo Isera muhambiriye ngo Isaac abwira se ngo aramubwira ngo papa ngo hano nti wahambiriye neza amaboko ngo mpambira cyane akazamubwira ngo mpambira neza do Imana ishaje Ibrahim afata inkota ayikura mu rwubati ayikura mu mwitero arayizamura gutya ngo ayizamure Imana iravuga kuko icyo Imana yashakaga ni kimwe gusa icyo yashakaga kugira ngo pasa kibeho yashakaga igitambo iyo pasa kwa Ibrahim isobanura ko igitambo kibonetse za muri manshwe kwa mare yohereza marayika marayika araza aramubwira ngo rorera gukora ku mwana wawe hindukira urebe inyuma yawe urebe ngo arareba gusa hindukije ngo abone imfizi y'intama iyo mfizi ngo yari gifashwe n'iki nibi yari fashwe mu biti kandi yakuza amahembe uwo ni Yesu Kristo wari ugifashwe n'ibihe ni ukuvuga ngo pasaka yari ibonetse k'igitambo kikuru Aburahamu yigeze kumubona mushusho y'imfizi y'intama icyo gihe yari gifashwe n'ibihe icyo gihe birara kuri yaraje kuri yaraje se dukomoka muri Isaac cyane kubera ko kiriya gitambo cyo kuri Moriya yanabivuze mwene data hariya kuri Moriya ni naho Yesu yabambiwe niho Yesu yafiriye kandi hariya niho hubatse urusengero rwa Salomo hariya hari amateka akomeye n'ubu twese n'urusengero rwose rubaho ni ukuvuga ngo hariya ni naho Dawudi umugaragu w'Imana hariya niho Dawudi Imana yamuhereye isezerano ku musozi ku mbuga ya Arunoni duhimana cyo ahimbazwe Yesu haleluya pasaka ya gatatu ni pasaka yo kwa Mose uhimana cyo usare Mose ahimbazwa Yesu haleluya mama Mose we baba wima imana namubwira ngo ni wowe mbonye ko ari wogomba kuja sinovuga Mose ko nda asimbazwa Yesu wowe mbonye muve mbabwire ni wowe mbonye ugomba kuja gukura bene wanyu mu buretwa muzima imana namubwiye iryo jambo Imana ntishobora kukubwira ijambo ngo igukoresha akazi utarumva amabwiriza yayo umva amabwiriza Mose Imana yamuhaye yamwiyerekeye mu gihuru cha kumuriro kurya kumwiyerekera mu gihuru cha kumuriro yari mubwiye pasaka numwiri muri cha gihuru cha kumuriro kuri Horebu haleluya Imana yaramubonekeye mu gihuru cha kumuriro muziko igihuru cyari ko gisha ariko kidakongoka mbese ndiki ariko kigomaga gasha umuriro gusa wari wafuse
ngo mose yirukanswe no kuja kureba ishano riguye ngo aravuga ngo siki kintu kibaye ni gike yirukanse ngo imana amubwira ivugira muri cyagihuru iramubwira ngo kwe turi nkweto ngo kuko hagaza arahera ngo imana imwibwira izina iramubwira ngo ndi imana ya so ndi imana ya Ibrahim ndi imana ya Yakobo muzi cyo bisobanura njo ngivyo bisobanura pasaka nivyo ryo nyine pasaka nizasumuriro nivyo jwa bindi eriya yavuze imana ya Ibrahim na Isaac na Yakobo uyu munsi menye kandi ko ari we mana muzamura amaboko ngo amare yabaka ahimbaswe Yesu nuko imana yamubwira rero izo mbaraga ubonye muri kicaga guca kumuriro mana ukuje mu giputa aramanuka ngo ashika akora imirimo yose umurimo wa nyuma yakoze nuriya yatubwiye yafashike yabwiye yahabwa amabwiriza y'umwana w'intara n'umwana w'ihene kurya ari kuriya nababwiye ngo bazawuje vuba vuba bitwaje inkoni ngo iyo niyo pasaka y'Uwiteka amaraso yawe ngo muzayashira ku bihamambiro no kunkomanirizo hanyuma ngo mosi yakoze akazi ariko yiruka kayimo kuri iryo joro amaze ngo abanyesirehere barabatuka bava mu buretwa iyo pasaka yo kwa mosi isobanura iki iyo pasaka yo kwa mosi ni pasaka yo gukura abantu mu buretwa pasaka ubundi nizi kura abantu mu buretwa aho ndi muvumvise duhe imana icyubahiro ubundi iyo umuntu atararya pasaka ntashobora kuva mu buretwa uburetwa muzi icyo ari cyo ni ibyaha ibyaha buriya iyo umuntu ariko ibyaha bari imbata yiki yejamo mureke mbabwire ndi mwukora inama muri abasore batanu ngo mukuru umwe muri mwebwe icaha icaha kiza gikurwaho gusa na pasaka iyo pasaka ikugezemo nta wundi muntu uzusura kukubwira iyo urupfu rwa Yesu Kristo rukugezemo duhe imana icyubahiro L'affaire de la Porsche, le gros, ma gambo, le casse, ma yagando, le coma, ya canzine, et tout. Ah! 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 Ukararurira ukicuza ariko ntibikunde kubivamo ariko umunsi Yesu yageze muri jewe haleluya ayindi discussion yigeze sura kubaho mureke mbabwira amaraso Yesu Kristo ntazagira nimishikirano ntimuza mushikirana nayo nta negotiation amaraso Yesu Kristo yakugezeho niko Jeredine yavuze ngo imana ishubahira haleluya haleluya kuwa fasha habariyo ona buri ya nubona kura kora ibya huri mu rusengero uzomenya ko pasaka itara kugeramo pasaka iyo kugezemo tuzu subira reka mbabwire gatoya kumara soya Yesu Maria ngaze kumusambaye arabireka yenera komo sinzi akabireka ariya na ariya mara soya Yesu Maria maraso Yesu arangaza Yesu tigazume chaya mai chushoi icha aho temunyaza wakome imana pakimba basi Yesu wa Yesu wa Shimwako wangishise Yesu we Yesu we Shimwako wangishise Yesu we Yesu we Yesu we Shimwako wangishise Yesu we Yesu we Yesu we Shimwako wangishise Yesu we Igitonyanga cy'umwana w'intama w'Imana Haleluya Haleluya
ikora ku buzima bwawe iyo ni pasaka yakangahe pasaka yakangahe iyo ni ya gatatu zamuri mari shubahiro iyo zamuri mari shubahiro haleluya ukunaringiye ariko ikintu kinshimishije ni kimwe nuko tutegeza dukurwaho ibyaha n'imiryango ndiyo tutwigeza dukurwaho ibyaha n'amafaranga titwigeza dukurwaho inama ibyaha n'inama z'abantu ahubwo twakuweho ibyaha n'amaraso ni naho umunezero wacu wose uba ndiyo umunezero wacu wose uva mu kubabara rw'ijaha mu kuva mu buretwa ubu turi imbohore mu izina rya nde rya Yesu kwavuye mu buretwa amen bwisha ndio ubu ngubu tukaba turabana biki bima ko turabana b'Imana twabikuweho gusa niki namaraso y'umwana w'intama wiki wima pasaka ya kane pasaka ya kane niyo kwa Rahabu muzu mukobwa witwa Rahabu Rahabu yari indaya ijana ku ijana ariko yize isezerano Kandi gakugahayo apana apana mwuka
apana nk'iki gitaramo tubembereza neza abagabo mwese murahire utarahira kubitwe dore murahire mwese ko mugiye gukorera imana gushaka no kudashaka muziko yose ni wowe banje aravuga ngo njewe ngo ngiye gukorera uwiteka imana yanje ngo ibihe byanje byose birukubaho abagabo namwe mwese ni murahire rimwe natwe tuzakorera uwiteka iminsi yacu yose yo kubaho ngo amare rero ubwiza bw'imana bururuka kandi ndahiro abanyesiraheli yari komeye yarahiraga byarabaga ubwiza bw'imana ngo bururuka yose yaravuga ati sasa ubwo murahiye mwese imitima yanyu ko mwe gukorera imana ngiye kubaremera pasaka ategura umwana w'intama amaze ngo ngo ayikubitemo gutya pasaka bayiteguye za muri imana cyubahiro ngo bayitegure gutya ubwiza bw'imana ngo bururuka igitaramukira bayeremye ngo batangira kwerekwa ahimbazwe yesu ubundi muri pasaka niho abantu bazaberekwa duhimana so ndayibonye pasaka itangiye kwinjira nko mu basore bamwe hano itangiye nko kwinjira gutya noneho ngo baradeserwa uwo munsi yosiya yaravuze ngo tugomba abantu bose bagomba kurya ngo amara bari wikoresha fundraising wenyine abandi yamabwiye yaranezerwa yosiya yamavuga ngo fundraising turayikora ariko nije gutanga njenge n'abandi mureke ko munsi yosiya yakoze igitangaza yamye avuga mugende muzana amatungo yose yiwanje ihene n'intama n'inka muzizane hano barazana igice cyose barakizana barabaga ngo amare akazahereza umuntu wese umushito w'inyama apana brochette mushito w'inyama wikorera rugende ugere mu rugo n'abana nirobe by'umutsima mugende musangire apana brochette abashiti bazi umushito w'inyama umugabo akama yikorera haleluya ngo umugore n'abana bamubasa ngo bakavuga ngo iyi ni pasaka y'uwiteka twarishye uw'imana icyubahiro cyane nahimbazwe uyu mugoroba umuntu wese ugera mu rugo utahane pasaka y'uwiteka ndiyo za muri imana icyubahiro cyane ahimbazwe yesu haleluya pasaka ya munani wa pasaka ya munani mwayibonye kera ni pasaka ya shefu ni ya yesu kristo yesu utigeze umenya icyaha yambaye ishusho y'icyaha temunyaza wakomeye imana ndabwimba yesu utige yesu utige zamenye icyaha yambaye ishusho y'icyaha temunyaza temunyaza wakomeye zamunanirwa no kugira amafyeri muri kumubyina ariko yesu kirisitu barimo ukananirwa kugira no mafyeri yesu utige zamenye icyaha yambaye ishusho y'icyaha temunyaga temunyaga wakomeye imana abasore bahangaraye usanga yarahangaraye muze mwiyorosha yesu abari haleluya pasaka y'uwiteka pasaka ya munani nimuvuge ngo pasaka ya munani pasaka ya munani pasaka ya munani ni ya shefu ni ya yesu kristo duha imana icyubahiro kandi ahimbazwe yesu pasaka ya munani ni ya yesu iyo pasaka ya munani ni umunsi yesu yageze i Kalivari yewe gorigota sizakwibagirwa yewe gorigota wambereye incungu yewe gorigota uri uw'agaciro gorigota haleluya yesu umunsi bamufashe mu gashamba k'i Getsemani ngo yabize ibyuya ngo bisa n'amaraso Tandile solo mayaka. Elati. I love we. Boye boya kai kai ko solo wa. Ai bulu kuru wanga ya sesele boya basaga. Ai golo kolo ba ya sesele golo ba ya katile do. Elogera. Ngiri ko sulu manga ya sesele. Muzi jo jo ya bisa isana maraso. Ngo nuko yera bonye ko giye kwikora ibyo havya rw'isi yose. Kera yera rya byikoreye byose. Hari mu ibyo havya rwa n'ibyanze n'ibyo abandi bose. Adilo. Pep. Ai lo ngira imayi kasa. Ayingoluko sumaye kandela. Etara. Turarinzwe nidutinya. Turashinganishijwe bababari wibya. Karubanza ruturiyo. Turarinzwe nidutinya. Turashinganishijwe bababari wibya. Karubanza ruturiyo.
tubyine iminota 20 nuko ku imana hari imbaraga z'Imana zururutse za muri Imana icyubahiro cyane wino nyura aha ngaho ugende gusa ntiyagira umubaza ijambo duha Imana icyubahiro nahimbazwa Yesu haleluya turarizwe nidutinya turashinganishijwe twababari wiza turarizwe nidutinya turashinganishijwe amina we wababari Hallelujah. Indi muvus. That's un vis. Atodera. Angila. Ma è che la po. Era sheno. Zaninganda yakati. Aho. Motere de vis. Aho. Aritasha de ku. Changement de masse. Accord. Angrumara safe. Nikin fis is gye kurwani mutazikishije. Ahimba so yes hallelujah kutsumweru wararirimbye gusa tuzobonana muri konseri ya nzoba nyirimwo yose duhimana shubahiro ha follow nahimba so hallelujah none imana yatanze yesu ngwamare areguburemere bwacu ngwamare aba ava ijuya bisanike amaraso baramushorera baramujyana bamugeza mu bucamanza aburana imanza zitanu gutya acikenda curagana arahava agira gute aja kumusaraba ngo agera kumusaraba avuga amagambo arindwi ijya gatandatu avuga ibintu birangije ngo arangize rero ageze kumusaraba neza bwite ahogazeho hama haba ibintu bingahe hama haba ibintu bitanu mwenda wo kingirije ahera ngo utabukamwe kabiri ibyo reka tubireke wamaze ngo ibitare biramenagurika uyu mugoroba ku bwa pasaka ibitaro bimena gushika mu izina rya Yesu meneka kubita meneka meneka tera buke Yesu arazuka zukana nabera bose pasaka ya munani ya cyenda ni pasaka y'intumwa niyo Yesu yasigiye abigishwa niyo niyo natwe turiho none iyo pasaka yitwa gute yitwa ngo tuze duhora tumwibuka Yesu ngo yamanyaga uyu mutsima ngo amaze kumanyagura rushimira ngo ravuga ngo ikingiki ngo numubiri wanje uge gutambwa ku bwa benshi kugira ngo mubabare rw'ijaha ngo kandi ngo muzahore mu bjibuka ngo arangije afata igikombe ngo amaze ngo aragishimira ngo ravuga ngo iri ni isezerano risha rya maraso yanje ngo afa ku bwa benshi kugira ngo mubabare rw'ijaha arangize aravuga ngo iminsi yanyu yose igihe ntaragarukira ngo muzeho muhora mu bjibuka ndagira ngo muzamubona abakatolika uko basenze kose bazanywa meza kurya kirya ni igikorwa cyo kugira gute cho bari kubabibutse Yesu zika bela haleluya nilo mpamvu rero haleluya andabeta hosta shabula nilo mpamvu rero tagitaramo kibaho kitarimo pasaka nico Yesu yadusigiye niwo murage nuko uvuga ngo muze muhoti kasa interatation peri kandi zose kuyatanga cyane saze za muri bandi suwa akoye Ahimbazwe Yesu. Hallelujah. Nimuzamura amaboko kandi rimwe. Nahimbazwe Yesu. Amen. Niyo mpamvu ngo intumwa ngo zahoraga zamamaza gufa no kuzuka. Ngo zikongererwe imbaraga. Ngo bakongererwe n'abakristo. Ubasha bwacu n'amagambo yose tuvuga. No mu ngo zacu n'ahandi tunyura hose. Tugomba kuvuga ko Yesu yapfuye akagira gute akazuka. Nubwo butumwa butaza bukoze iki? Isu. Ha! Pasaka ya 10. Nimuhimana icubahiro. Hello fans. Izindi pasaka zose zabayeho. Hasigaye gusimbe iyimwe gusisigaye niyo tuzorira mu bwami bw'Imana umwana w'itano za muri marso haleluya yo pasaka rero ni yihe soza kugira ngo umuduhe iminota nk'itanu wa itanu tube nk'abaji urumva icaka caje kerangeza ahantu kandi yo pasaka ikintu tuzoyikoramo gusa ntavuga butumwa rizobamo bazobamo kuririmba gusa tuzaririmba Tres urufaya Haleluya Ha
teye ubwo ngo abantu bazoba baturutse hirya no hino kwisi ahimbazwe Yesu ngo bazoba baturutse hirya no hino kwisi ngo duhure na ba Ibrahim ese muzi Ibrahim yavuze mukanya buriya murabe Ibrahim kuntari chef Ibrahim n'ubu ngo niwe munsi umuntu wese ufa none agafayizeye azaya maja mu gituza cha Ibrahim aho niho Yesu azakorera visite naho gusa mu gituza cha Ibrahim niho azabasurira ku Ibrahim bose arabafasha gutya mu gituza za muri bandi cyahira haleluya ha diva uwo munsi ngo abamarayika barawurebje ubara wurunguruka gutya ngo barawishimira ngo baravuga ngo yaba natwe twari tumeze nk'aba Jacques ngo twari twari tumeze nk'abandi abigabo hano nabandi nabandi ngo barawurebje uwo munsi ngo baravuga ngo uriya munsi aturiya munsi uteye gute abamarayika ngo nibaza ba protocole amaze ngo Yesu ngo azaza ngo amaze ngo atunguke nk'ahariye natwe ngo dutunguke nk'aha turi kumwe na ba Ibrahim na ba Mose n'abari ya bose bafuye bizeye za muri bandi cyo cya bona bera baza mugwa ngo cyo Yesu yahazavuga ngo ngo azatubagira ibivyusha ndetse ngo tuzashabira nk'inyana zo mubira ahimbazwe Yesu ariko ngo ikintu azadukorera cyambere kugira ngo twinjire mu bwami bw'Imana ngo azaturemera pasaka iyo pasaka rero yanditse hehe yanditse mu jashu ari na Yesu yasezeye abigishwa biwe arababwira ngo amaze kumanyagura umutsima no kushimira igikombe arababwira ngo tuzongera gusangira kumizabibu bahubwo tuzongera gusangira pasaka mu bwami bw'iki bw'Imana mu bwami bw'Imana iyo pasaka rero yanditse mu jashuwe igice cya kabiri ngira ngo haravuga ngo icyo gihe ngunesha unesha zamuha unesha unesha zamuha unesha ngo nzamuha kuri Imana yahishwe iyo Imana yahishwe rero ni umutsima ari we Yesu Kristo iyo Imana yahishwe rero mushonje muhishwe mu izina rya Yesu haleluya mushonje muhishwe hari pasaka mubikiwe kandi iyo pasaka izinjiramwe abameze gute abamesha ibishura byabo mu maraso y'umwana wiki maraso y'umwana w'intama w'Imana bifuje iyo pasaka mu izina rya Yesu haleluya haleluya egihuriro cyabera bose bavuye mwisi banesheje banesheje isi na satani ndetse n'umubi tuzaza muri bendera n'umwana w'intama wanesheje tuzaza muri bendera gira mugenzi wawe nkwifurije yo pasaka yahishwe yo mu bwami bw'Imana yo pasaka yahishwe ahimbazwe Yesu haleluya ngo nitumara kwinjira muri yo pasaka ngo azatwereka nibuye ngo ryanditseho amazina yacu ngo kandi iryo buye ngo rifite izina ngo ritigeze rimenywa n'umuntu wari we wese ngo keretse nyiracyo turashima Imana kwa amazina yacu azwi ubwami bw'Imana Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo ntimwishimire ko mwakije abarwashye ngo ahubwo mwishimire ko amazina yanyu yanditswe hehe aza yandikwa kwibuye kandi ngo yandikishwe karamu y'icungu nimwakire pasaka mu izina rya Yesu oh please aria nimwakire pasaka mu izina rya Yesu akira pasaka mu izina rya Yesu pasaka nizihindura ubuzima bwawe pasaka nizihindura imibereho pasaka nizituma umuntu aba umugabo agaciro dufite tugafite kubwa pasaka kandi yo pasaka nizi gukura mu rwego kagushura muri inda tuva mu mbaraga tuja muzi tuva mu mbaraga mu bwiza tuja mu bundi akira pasaka mu izina rya Yesu Kristo haleluya haleluya shimwa yewe gorigota ai shimwa musaraba nkunda shimwa nawe wapa nziza ariko we ariko cyane umwami shimwa yewe Shimwa nawe Shimwa nawe wa
Hallelujah.